Duhaguruke abashakamba bashaka mahoro dusimbuze ineza inabi imunzu Rwanda mukomere cyane ndabaramukije inshuti zanjye inshuti z'amako inshuti zikunda impinduka inshuti zishaka amahoro mu Rwanda zishaka ubwiyunge ubumwe n'amahoro byose bihamye kandi bigende mu mucyo nkuko bisanzwe rero nabibabwiye mu kiganiro cyatambutse ko naje nagarutse kugira ngo twongere tuganire ni byinshi cyane tugomba kuganiraho ariko tukaganira dushaka umuti ntabwo ari kuganira dushaka gutukana dushaka kudindiza urugamba cyangwa se dushaka kwerekana ko dushoboye gewe rero nko nababwiye ibi ni bitekerezo bya mako ntabwo ari ihame hashobora kuba harimo mafuti hashobora kuba harimo ubuswa hashobora kuba harimo kutamenya hashobora kuba harimo kwibeshya ni bitekerezo byanjye ubwo ndagira ngo rero mbabwire ko nta bintu navuga ko ni ihame mvugira hano ya niko mbitekereza niko mbibona hari uwo dushobora kuba tubihuje ariko kandi ariko abanyarwanda atari ko babibona ibyo birashoboka cyangwa se bigashoboka ko ibyo ntekereza n'abandi banyarwanda babitekereza niko mbibona rero nibwo buryo mpagazemo ntabwo nshobora kuba ko ibyanjye ari ihame ibyanjye ari ndakuka kandi numvaga ko ariko abanyarwanda twakombye gutekereza igitekerezo cyanjye ntikibe igitekerezo kidakuka n'ikibe igitekerezo ngenderaho nangana n'umuntu ngo yavuze ibitajyanye n'ibyanjye oya ahubwo nakagombye kujyana n'ibitekerezo by'abanyarwanda ariko mu gushaka amahoro mu gushaka umuti ibibazo dufite igitero cyuzuye ibibazo bitandukanye muri ibyo bibazo rero hari ibyo tugomba gukemura mbere byihutirwa kuruta ibindi ndabizi neza ko mwese mwagiye mu ishuri cyangwa n'abataragiye mu ishuri mufite ibibazo byanyu mu ngo zanyu mushobora gukemura kuba iki kibazo ntakihutiye nubwo nafite ikibazo kijyanye n'iki ariko iki ndagisubitse ngiye gukora iki ngiki ko nicyo kihutirwa ibyo bibaho ndahamya ko nta muntu utabizi ntushobora kujya mu kizamini rero ngo baguhereze ibizamini baguhe ikizamini gifite ibibazo 15 baguhereze ibibazo 15 bifite amanota ngahe bifite amanota tuvuge 100 ariko akabamo ikibazo kimwe gifite amanota 84 ibindi 14 bifite agace bikaza kugera
kuri 20 kuzirijana simpamya ko wajya guturuka kuri bwa bubazo bwinshi cyane bufite amanota 20 ari 14 kandi ari kibazo kimwe cyonyine gifite amanota 80 mumbizi kuri wahera kuki wenda se hari kibazo byo gifite amasukesiyo gasanga ikibazo cyose gifite amanota 80 ariko gifite amasukesiyo ugomba gukemura ibyiza rero ko nahera kuri icyo kibazo kinini nkagenda mvunguro gato gatwa ngo umwanya uze kundangira nara unkigejeje cyangwa se gusanga natatse n'twatundi dutoya kubira ko two tuba twihuta nge kubwanje niko mbitekereza niko mbibona ntabwo ari ihame mubaza abanyarwanda dufite dufite ibibazo byinshi cyane byinshi cyane bimwe kuba ati ntabwo ari ibibazo ubivuza toya tiwe wavuze nabi uvuze kirya toya ntabwo ari byo ariko ikibazo nyamukuru duhanganye nacyo duhanganye n'ingoma yabicanye nicyo kibazo kinini cyane gisumba ibindi cyo kibazo kinini cyane gisumba ibindi kubera ko urebye buririye kubibazo by'abanyarwanda barangije bakora amahano bica abantu barangije bayabatugerekaho cyo nicyo kibazo turi kurwana nacyo turi gushaka kwereka isi uko abicanye bitwaye nuko bakora ushatse kwerekana kuri wese bamukura mu nzira baramurwanya bamugabaho ibitero muri aka kanya batwoherezamo bamwe tukabona turi gukina na mu kibuga kimwe ariko bo baje kudobya baje konona ibintu hari agatekerezo kamwe kera najyaga numva abantu bavuga ngira ngo nubara cyakavuga agatekerezo kavuga ngo umugabo ngo yarageze ngo kwiteme kubidarajya ku kiraro ahageze rero ngo yarafite niba ari ingwe niba ari impyisi ntumbaza afite ni ntungwa ihene afite na nishu ye kandi ngo agomba kujya yambutsa ngo agomba kujya agomba kubyambutsa byose bikagera hakurya bakamubwira bati ntabwo uri bakakubaza ati ntabwo uri bwambukane byose icyarimwe byanze bikunze uragenda wambutsa kimwe ugisiga hakurya ikindi ugaruka kugitora ati se uratora iki aturambukana atishu ati eti ni wambukana ishu urasanga ihene urasanga ingwe yari ihene ndambutse iki se ati ndambutse ingwe ati ni wambutse ingwe urasanga ihene yari ishu ndambutse iki muri ibyo urambutse iki biragenda bite ati rero urambutsa ikiza ati uwakwambutsa ihene bwa mbere ukayigeza hakurya kuko ingwe nta kiri butwarisha bwaje utwo tubazo twajyaga tudukorogoshora mu mutwe kubera ko twari tugira abantu twari tuzi ibyari byo ambutsa ihene ingwe sigarane nishu ariko ntabwo ubitaye nibigera hakurya ugaruke utware iki utware ingwe iragenda isanga ishu hakurya noneho ugaruke utware yahene simbizi niba ntagize icyo nonona ariko nutwara ihene uragaruka utware ishu ubundi ugarukane yahene uragarukana yahene wajyanye bwa mbere nkuko tubayeho garukane yahene watwaye bwa mbere ishu risigare hakurya ryonyine noneho ihene uyishyira ahangaha ufate yangwe isange ryashu hakurya ugaruke ufate cya gitungwa cyawe ukijyane hakurya kubera ko uri umuzamu wabyo ntibiri buryane uhara niko bimeze ikibazo rero dufite natwe ni uko bimeze ntituzi icyo turi bwambutse bwa mbere ntabwo nshatse kwinjira mu mazina y'ibibazo abantu bari kuzana amazina y'ibibazo biri kudukanga amazina y'ibibazo biri kuduteranya ati ubwo uvuze uyu nguyu toya ikibazo dufite ni kimwe ese umuturanyi wawe muramutse mwarashabukanye cyangwa se mwaratonga cyangwa mufite akabazo inzu yawe gashya aje mu batabaye bazanye amazi kuzumya inzu yawe wamwirukana ngo amazi yawe nayo nshaka siko bira abanyarwanda twige kumenya ngo umuntu nta muntu n'umwe ufite ijambo nyamukuru nta muntu n'umwe ugororotse nawe nta muntu n'umwe ushobora kwigira
wenyine ku giti cye buri wese afite amafuti ye buri wese afite ibikorwa bye byiza nta mutagatifu dufite ku isi ku buryo shobora kuba turi yo bwo kahise kiwe cyangwa ibyatambutse byiwe byari bimeze gutya uyu hoya haze muri oya ahubwo ikibazo ese yarahindutse koko nicyo kibazo dufite n'ikibazo dufite abanyarwanda rero twakagombye kubona tukareba ngo ikibazo dufite nyamukuru ni iki iyo ndi gutekereza kuri ibintu mpita ndeba inzira karengane zuzuye muri gereza ngahera ku bantu barunzweho genocide bakaba bafunze n'uyu munsi kaba nta madosi imyaka 20 irashize nibaza abo bantu uko batekereza abari hanze iyo barebye televiziyo bakareba ibyo abanyarwanda bapfa bibaza bate hari icyizere bafite cyuko bashobora kuzatabarwa iki kibazo nkunda kukibaza wenda se tuvuge nk'umurungano rwanjye iyo ndebye impfubanyamihirwa bapfuye ese badafite izindangagaciro twese turaba ngo dufite indangagaciro za nyamihirwa ariko hari ibyaharaniraga sibyo duharanira kakanya hari bariya ba Kizito Mihigo ese Kizito koko ubwiyunge yavugaga nibwo tugenda cyangwa twebwe turi muri abantu bashaka ko twumvishanya ehubwo yavuze uko ngukoreka ndaza kukwereka bitekerezo byanjye nibyo byakagombye kuba byumviswe oya ahubwo twari dukwiye gutekereza kwiga kuvuga ngo uko mbyumva uko mbibona ibitekerezo byanjye bitari ukuri rusange ariko akanya makara haguruka agahita avuga ukuri rusange kwe ko nibyo hame bitari ibyo utavuze ibyo ngibyo ntibishoboka icyo rero akaba ari ikibazo gikomeye cyane twagombye kwisubiraho tukacyamagana tukiga gushaka ko nta ufite umuti wenyine w'ibibazo dufite abanyarwanda nta muntu ufite ibanga ntawe ahubwo twese twagombye kujya hamwe tugashaka uburyo twashaka igisubizo kirambye umuti urambye nicyo kintu kizima ariko aka kanya usanga buri wese arakurura yishyira kandi kiba dufite twese ni kimwe ikindi hari abaturangaza barahari ntabwo bashobora kubura hari abantu benshi cyane bararya bakaryama bagasinzira bakanywa nta kibazo rwose ambiance ubundi yabona kanya agasimbira kuri kamera nk'uko kwa mako ubundi akaza akivugira ibyo ashatse akaza agatukwa ashaka gutuka akaza akogera abandi burimiro bavuga ko n'abaturage n'abapiza ntacyo bazi na ibyo ngibyo ni uburenganzira bwe bitekerezo ariko yakombye gutanga umuti ese ni kubibona ubishyiraho ihame bivuga ko ibyo bintu byawe ari byo bizima ahubwo ibibazo turabibona duhere ku kihe kibazo nyamukuru abanyarwanda bose bahuriyeho duhuje ikibazo cy'ubuhunzi ibibazo by'akarengane akarengane mu gihugu barafata abantu bakabakingira ku ngufu je biriya bintu natangiye kubivuga hakiri kare abantu utushobora gufata umuntu ukamukingira ku ngufu utazi icyo yariye utushaka ko umuntu umutera urukingo kandi umuntu aba mu bukene budashira ntiwigeze ubumenya ariko aka kanya kubera ko hajemo amafaranga ya Bill Gates aka kanya urajya gukora amafaranga ubara imibare y'abantu inkingo wahawe ibyo wasinyiye ko izo nkingo baguhaye zose zazitera abanyarwanda kubera iki izi nkingo ntabwo ari iz'amahoro abantu babyumve gahunda iriho ni ukugabanya abantu ku isi ibyo narabivuze ni ukugabanya abantu ku isi abantu bamaze kuba benshi none rero mu kuzimanganya amateka y'iwacu nuko abari basigaye bagomba kubamara ibyo ntabwo bihinduka ntibikuka mutekereze rero ku bantu duhora turirira buri munsi harimo cyuma harimo Rashid buriya Rashid antera agahinda iyo ndebye Rashid ubuzima yarabayeho n'umuntu ufite ibitekerezo bingana kuriya umuntu w'umuhanga cyane w'umunyamahoro akaba yaragizwe nk'igicibwa muri kiriya gihugu ukabona baswa nibo bafite ijambo badafite ubumuntu tekereza kuri Damange tekereza kuri Niyonsenga Dieudonne tekereza kuri Karasira Aimable tekereza kuri ba Cassian tekereza ku bantu nk'abo baboneraga igihugu mu mboni z'ubumwe z'abanyarwanda atari ugucanishamo abantu nusanga ibyo uvuga bidahwanye n'ibyabo umenye ko uba wamenje bamenje ntabwo uri kubaka rwose ikindi ntabwo hakombye kuba inzira y'uko ariho umuntu wese ushatse gukubita umuntu uza ikindi mwirinde kubera ko hari ibintu nabonye umuntu ashaka kugira abandi uburumiro ndabivuga mu kiganiro kiza kuza kubera iki ushyira comment off
usanzwe bigano bya ushyira comment zifunguye ariko kikubwira uburyarya muri technology umuntu arajyaho atagira unsubiza ntabwo uri ku rugamba niba uvuga ibintu kaba utemera kwa kunyomoza kubera icyo utaninga comment off kubera icyo ibitekerezo abantu baruze gutanga uhitu bambura urubuga rwaho baza gutangira ibitekerezo nuko ibyo bintu bo babikoze ibigira nkana kandi bo babikoze ushaka ko ubwira abantu ukabima ijambo ibi ejo narabibabwiye gute makonje hano niba nkozemo makosa nanga kureba ibitekerezo abantu bampaye kubera iki nahubwo nkajya kubisiba oya niba ari ibindi bintu yatanze ngabona ko mu byukuri ntibijyanye n'umurongo w'ubumuntu genda ndabibika hari ari utwo mfata nka tuvungura nka tubika biranamfasha kumenya ngo ni abanyarwanda batekereza bate ni bande ariko wowe uraje ubwiye abantu nigize nk'umupadiri cyangwa umupasteri ndi kuvuga ijambo ry'Imana ndaje nababeshya ntababeshya ubundi mbimye ijambo no ntabwo urugamba ariko rwakombye kugenda niko mbyumva kuri gihe ntabwo nabikora ubwo rero mu bibazo dufite abanyarwanda dufite ikibazo cyo gukuraho iriya ngoma ya gatsiko nta niki impamvu yo kubikuraho ni kubera ko yananiwe kubahiriza inshingano z'uburenganzira bwa kiremwamuntu yananiwe guhereza abanyarwanda amahoro yimye abanyarwanda ubunyarwanda nta kindi iba bari basize mu gaciro iba bashyiraga mu gaciro ntibarenganye ntibice ntibasahure kuba bakwitwa abategetsi ntacyo byabintwaye ariko abantu nkabo imikorere yabo ntabwo itwemerera muri make rero ntabwo ngiye kubarambira kandi ntabwo nshaka kujya nkora ibiganiro birebire nk'uko bisanzwe keretse iyo byantunguye cyangwa se ari ngombwa ko mbivugaho ndagira ngo mwe ibitekerezo byanyu mu bibazo abanyarwanda dufite koko nta cyihutirwa kurusha ikindi twakagombye guhurizaho ubwonko bwacu n'umutima wacu n'ubwenge bwacu kikava mu nzira ariko ibindi bibazo nabyo tutabijugunye ngo ntacyo bivuze umuntu bakivuze ngo ya ngo hangaha ngo wowe ndi byivuze oya siko biri koko byose birareye birangana ibibazo dufite birangana ku buryo ntacyihutirwa kuruca ikindi ese byose twabitwarira rimwe kuko amakosa yari mu miyoborere y'u Rwanda ni menshi cyane ariko gakanye icyihutirwa ni iki murakoze rimwe ari kumwe n'umukunzi wanyu mako ntabwo ngiye kubarambira nzi neza ko ngiye gutegura ibiganiro byanyu bitandukanye muri iyi minsi ahasigaye rero mukomeze musabikanye ubutumwa nkuko nabibabwiye muri weekend ntabwo nabonye umwanya gutegura ikiganiro cya ikiganiro cyo muri rw'igiswahili ariko ntabwo byagiye n'ubundi ngomba kujya mbitegura ahasigaye musabikanye ubutumwa mu buhane mumpereze ibitekerezo nshimira abantu banyoreje amafoto noherejwe harimo amafoto ya wa mudamugira mata aba narababwiye ngo mumpa amafoto y'abo bantu bose mutekereza muyampe tujyashyire ku karubanda ntakunde abantu bagurike kuturwanya no kutwica abantu babanze bitandukanye bamwe menye ngo uyu ni impunzi bwoko ki ibyo bintu narabivuze ahasigaye turwane n'umwanzi tuzi ikindi ntitwikore mu nda ngo buri muntu wese tumukeke murakoze rero ubwo na hejo mu kiganiro kizakurikira ubwo ndahamya ko nimbona akaryo ngomba kubageza bigana nkuko bikwiriye murakoze bye Abashya